TV kugezaho ibiganiro bijye bitandukanye nitwe twenyine dufite ubushobozi bwo kuba twakuraho amarido mukigererayo mukareba ibintu bijye bidasanzwe ibintu byonyine mubashije kumva bwa mbere amakuru agiye adasanzwe niyo mpamvu tubazanira abatumirwa bagiye batandukanye mugenda mubona beza gutya tuba twicariye dukorera ibiganiro byacu ahantu bita kibagabaga munsi neza ya y'urusengero rw'abadive ewan ushobora kuhagera ukavuga ati chaka kuharuhukira na hantu haba apartment meza ni hoteli nziza ifite view nziza irisanzuye ni nini bakwakira neza baguye ibyo ushaka byose muri rusange bagira umwihariko wabo gufata neza abakiriya pe icyo cyo ndakibatuye ni naho ubu ngubu niyicariye ndi no gukorera ibiganiro muri kubona muraza kugenda munabona byibuze amashusho agenda atandukanye yaho hantu uburyo ari ahantu heza cyane na hantu ushobora gutembereza abana na hantu ushobora kuzana n'umuryango mukamwakicara mukaganira muvuye mu masahani mu byombo bya runaka ubakorera mu rugo wanyu ahandi uburi kuganira n'umwana ukajya kubona ukabona itoroshi sigusanga muri salo ahangaha bose n'ahantu utuje cyane wisanzwe n'ahantu ushobora kuzana umukunzi wawe mukaba mwaruharuhukira mukaganirira ndetse mwanifuza no kuba mwaryama mukanaryama kandi niyo mukeneye ifunguro ni ifunguro ryiza riba ritunganyije neza ribageraho kandi ku gihe icyo mwifuza muri rusange babaha ikaze niyo mpamvu ndaza gushyiraho nimero zaho kugira ngo muze kuza kubavugisha mbashimiye aho hantu kandi neza cyane uyu mukobwa rero muri kubona imbere zanyu kutangiye kunyicirisiriza wankunze umukobwa mwiza umeze gutya udusatsi ariko kunagakekanyuze mu musatsi we kameze nk'akarongo kandi umva nakarongo ubwiza umva nakarongo nyine nakarongo abaza amenye nko kuruza umunwa niko umeze ute si ariko ushaka ufite uruhu rwiza rudafite igiheri habe na gito usko wajya ntabwo witukuje kada kuba ryari se ubundi urabizwa nitukuje ubuye abakobwa benshi bo muri Kigali benshi bari tu ariko muri benshi sindimo muri bake ntabwo uribwo muri bake batitukuje okay turakwakiriye ku Isano Media TV tuguhaye ikaze ni n'ubwa mbere wicaye kuri kamera zacu tuguhaye ikaze witwa nde murakoze kunyakira nitwa Jose Jose Amakuruzi biragenda neza ko wiyambikishijwe imikaraza muramfana pe niyo mpamvu harimo akantu ka kera azi kandi n'umusatsi wawe noni black ariko uzi ko isura yawe yo isura yanjye mzungu mwewupe mzungu mwewupe uzi ko wagira uragahinde mwana byapfiriye mu maso yahaze nk'inzoga umuntu ufite amaso ajya kwijima atari mu mweru mwinshi mba mbona yaranyweye inzoga nyinshi mbanyarwese amaso ayawe siko nduzi dusa njyewe ariko ntagahinda ntabindi yego yego Jose niko umeze ute se neza by the way ubuzima bwawe bumeze gute fresh maje kubicyamamare harahiye ubushize nabushize bakubonye uri kumwe na yaka harashye maje kuba umustari kabisa by'ubustari wacu gute umbonye ndi kumwe na yaka ako nyuma yaho ntabwo byagenze neza ibiki bitagenze neza baje kumpamagara muri shuti y'indirimbo ya yaka yayaka naya prito ya yago yago ego naho ugeze mwana uzi ko wabaye icyamamare kabaye hafi nayo ubwaho sigaye ujya no muri videwo za yago wapi ntabwo nyine byagenze neza bakunye akazi se nkuko twari twabiteguyeho oya nahuye n'ibirenze by'akazi urumva nagiye kujya muri shuti y'indirimbo umunyamakuru se oya nagiye muri shuti y'indirimbo birangira mpuye n'ibyo ntateganyaga urumva twagiye muri shuti burangira bwije biba ngombwa ko turi bube du kwikiboya turyame kwiki nuko nguko wati ubugiye kwa yago murabonanye urumva njye umushuti wanjye yarampamagaye ninze bamakazi ngeze yo kwa yago se nsanga ni kwa yago nyine ari muri shuti y'indirimbo wari ugiye kujya mu ndirimbo yego
Inchasha se? Inchasha, inchasha. Hari hari papa changwe. Nuvuga ngo wagiye kwa yago, ugiye mu ndirimbo usanga papa changwe. Yego. Ni wowe se wabaye ikibazo? Oya, naga ari wabaye ikibazo. Ahubwo hari hari yonde nande. Ari papa changwe. Na na harjirana mtipi wa mwitunguru moji mwirwinsha mwita na bushari pito eh ni bushari se uko nange kuvuga Bulldog oya nako pifura oya na bushari ubwo byabaye ngombwa nyine ko birangira bwije biba ngombwa ko to enjoy twarenjoye eh twarenjoye nze birangire bwije wari wagiye ko enjoying cyawe wagiye gushaka kazi mese nago mukora ntago wakora utabanje kugira gute murahaba hari ni mwaragiye ubwo muganira kubya kazi kandi na kubya kazi gaba dukurikira bagira murega babyumve ibintu kubindi agiye turaganira turi kuvuga ari ku rwumba twagomba kumva audio kizukuri kizukuri wewe wagiye kwa yango kwa yango abameze gute ah birenze eh na ibyo nubimbaza ibyo nahuye nabyo nibyo nibuka wahuye nibiki rero dusangize kwa yago ngo iki urumva nje nagiye ngiye mu kazi birangira hari hari papa cyangwa na Skype na rubushari na bushari pito noneho turangije tugiye tutaratangira shuti barimo banyumvisha audio kugira ngo tuze kumenya uko gahunda ziri bugende uko clip iri bugende yego birangira noneho kwenjoyinze n'imvura iragwa wagiye kwayaga imvura iragwa ego noneho haba hari amayoga turanywa amayoga turangije waburije bushare no arataha papa cyangwa arasigara none dusigara aho ngaho inaba papa cyangwa barasigara eh wewe nyine wari wari se umukobwa cyari hari nabandi nge wari wasigaye abandi abandi buri wese yagiye ajyara n'undi yarumva kamwe mune naje kuri ntuze ya wari waje kureba yago eh nari naje kureba yago kandi yarahagumye kandi yarahagumye ko ari wabo urumva nari ntegereshwa nanyishyura kamagati cyenka ta akanyishyura umuntu nditi cyenga ta turangije ndategereza bure arambira trero nta amafaranga afite kashi kandi urabona imvura yaguye buranije wera ara amafaranga nzaguhejo mu gitondo yabe ngombwa ko ndara wabuze ati cyurara kwa yego eh urumva we yagombaga kunyishura ariko wari wasinze ntabwo ari nasinze cyane ariko nyine hari harimo akantu mese nta amafaranga urumva umvura umuntu niba wagiye ukazi wizeye ko ari buguhembe se mwarashutinze ntabwo twashutinze ariko se byo nagiye ngiye mu kazi numvaga ko ngiye guhita ngamaga ugiye mu kazi yego ngeze iyo nsanga ntago ari ukubanza kugira gute kubivugana ariko nyine tike urabizi ko ugiye ari ayo mwabyumvikanye tike bayi kwishurira byo kugenda no kugaruka ambwira ati noneho amafaranga ari kuri telefone ari kuri banke kandi urani kuri ayo kandi yatwe twanywereye amayoga umva noneho nakakame mu hantu hari abakobwa ubwo atazinywa se imishongi yakamambira ahubwo nibyo byitoroshye amazi yitorosha arangura arakavu n'umuheto urarangwa ntacyo atanywa yego witukana mbwira uko byagenze wiza gutuka aha ngaha yago uragira ngo tuzahura ndakare urumva yavuze ati amafaranga ugomba kuyakura kuri banki kandi imvura yaguye buranije banki zishobora kuba zafunze hangana niyo nzu nini uryame amafaranga uzatora ejo urumva n'utuye gatwara yari abizi kuri mwaka amafaranga yari abizi ese wari wabimubwiye kuri buze kumwaka amafaranga none se yahamagaraga umukozi adafite amafaranga wo muri shuti ubwo biba ngombwa noneho ko mbona na mugani buranije ni imvura ari nyinshi n'inzoga nari nanyweye ndavuga ati wapi ndabwo mugani reka ndare ubundi ni ku cyamamare reka ndare ku cyamamare no ku cyamamare numva uko bimera oya ubwo rero noneho birangije turagomeza twiye turenjoyinga twinywera utuyoga byabaye nyuma n'agahoma munwa byabaye nyuma rero nibyo nshaka kumva nibyo n'abantu ubu ngubu bashaka kumva byabaye nyuma nyine nisanze nanjye ndi gusomana na yago gusomana mu buryo ntazi numva twebwe twe twanyweye amayoga birangira dusomanye wena niba we yari yasomana na yago yego uri gusomana na shobuja simba ni ibintu byatanye turangije turasomana birangira nyine turiye n'akantu kandi turya akantu ubwo ni nyine twaragize turagira ubwo oya ari umuntu utari kumva ibintu uri kuvuga nyine twakoze sex tu narasambanye bivuga aya sex rega ari umuntu nyoke twarasambanye kuko ntabwo ari umugabo wanjye byarangiye dusambanye noneho kubera ko twe twabikoze tusa niteguye
nta kondomu twari dufite birangira spam ziwe wibeshira ubundi mwana ubuya buyaburaga cyane ndamubeshira nkamubeshira imbere ya public imbere y'abantu bose nese ubuyaburaga cyengerezo yawe nako yarafite twa twanwe cyo gihe mvura ari yaguye ibintu tutari twapanze nta gakingirizo twari dufite oya cyane nago yago yakugeje nta gakingirizo ubusa nge nani nde waruhari nese yakanye nka waruhari uyo nuko ndiye kugenda muzi umuzi gute se umuzi kurushaje twaryamanye uru murusha kurusenge y'umutwite eh Ese namutwitiye Niko yo karalize this Yego ramutwitiye ngaho tuganire basi ndamubwiye Yego ramutwitiye Yego ndamutwitiye Ese byagenze gute nyine Urumva twebwe twa making sexy tumaze gukora sexy dutege na buke mbyitonda mubwira noneho nkeneye amafaranga ko twaraye dukoze sexy nkeneye amafaranga 5000 byo kugura ikinini Ese uwo mwakaga amafaranga yeye yakuguze Hago namwatse amafaranga yuko twaryamanye. Namwatse amafaranga yo kugira gute y'ikinene cyo kwica intanga. Hanyuma ambwira ko amafaranga atayafite. Amazi kumbwe ko amafaranga atayafite. Nasubi intanga zagira ikibazo gutwara umutwite se wabiki. Nkuko umutwite n'ubundi. Ase nkawa bati intanga zayago se ntago zimeze nk'izaba nta mwana uvamo. Eh gubo mwatse amafaranga. Mwatse namwatse amafaranga kugura ikinini kigura 5000 kugira ngo kibashe kwica za ntanga. Ati n'amafaranga mfite atangira ahubwo kumbwira nabi. Uramushenze. Atangira kumbwira nabi turaserera. Namaze niba mututse. Mana utaza kuza kwitiranya ibinanga. Nta niba mututse namaze gere ibyankoreye n'ibyo biroroshe. Nuse wowe ntago bimukoreye. Ntago nageze mbimukora ko ni. Kuki wemeye ko muryamana? Nari nasinze bro. Eh? Nari nasinze. Wenda nawe yasinze. Ntago yari yasinze. Nari n'ibintu yari yapanze. We ni ibintu yari yapanze. Kandi banywesheje inzoga njyewe nta kuko banyweye amarikera akaze ko njye ntago nari nyamenyere. Njye bakajya bamvangira njye ntago nari mbizi. Ese wa umuntu uko unanirwa gutandukanya ubururu n'icyatsi? Urumuntu wo gutandukanya. Nase akivuga ubururu n'icyatsi biri he? Urimo turavuga inzoga. Nyine urumuntu wo gutandukanya rikeri na fanta. Bara mixingaga kugira ngo byorohe. Barabicanganyaga kugira ngo byorohe. Nese oya. Uwuri umuntu wo kuba yagwe yavuga ngo reka njye uyu nguyu umunywesha amayoga kugira ngo musambanye. Man. Papa ndimbati bwo bwa mbere ntago yabikoze. Kuki yabuze ndimbati rega. Niba nibya ndimbati nayo yagwe batandukanye. Abantu bose ni bamwe wijya kurengera umuntu. Abakipe bose ni bamwe. Umva nkubwire ndimbati nayo yagwe ugomba kuba batandukanye kuko nabantu babiri batandukanye. Ndimbati n'umusaza yago n'umusore. Byose ni ibiki? Aba yaramwigishije se. Bose aba stari kimwe. Eh? Cyangwa se niba yaramwigiyeho? Eh. Ugushatse kuvuga ko yago yigiye kuri ndimbati se. Ntabwo ashatse kuvuga. Ndimo ndavuga ibyabaye ntabwo nshatse kuvuga. Ariko ubundi twabwirwa n'iki kumutwite? Niba utaje kumuharabika. Hari n'undi waje kubivuga. Yaje tukajya gupima. Yaje tukajya gupima njye nta kibazo mfite. Ntabwo meze nk'abariya. Naze tujye gupima nidusanga se wo mutwite biragenda bite azagufasha ko nago yakugira umugore ko nago ari tayari neza wo kusha yese navuze ko nshaka kuba umugore we nishushaka kandi mbona turimo turavuga ibyankoreye by'amafuti yankoreye ubugome ndenga kamera oya fe nago wakavite wakamanitse bakwambitse umugore se nakamanitse ntabishaka arabanje ama drugs yamaye drugs inzoga kuki wa mwatsa akakingirizo Hago nigeze nkamwaka. Ahubwo we twagiye gukora sexy. Ndamubaza wafite agakingirizo. Nese urumva nyi utara kamwatse? Ntago nakamwatse narakamubajije. Nese kuki wakamubajije? Kuki wakamubajije? Nari ndi mu nzu ye. Bwari bwije byari bigeze nimugoroba. Nese ubundi kuba uri mu nzu ye afite uburenganzira bwo kuryamana nawe? Kubera iki? Hanyuma se nari kujya he? Iyo nsohora muri iryo joro ubundi bwo ntago nagusambanywa nabo nazi. Mu ntebe gute se naguze? Aho ni kuri kumuvugira nawe ni kute? Yose ni kumuvugira. Nino ndi mvuri kumvuga nkaho ari kute. Nuko uburi gushaka guharabika umustari. Nyine kuki wumva ko ndi kumuharabika? Kuki utakumva ko ari ubu? Ubushize nibyabaye? Byarabaye. Nta rundi mukobwa muharabitse. Uharabika nde? Yego. Hanyuma se hanyu kuki rero bije bwa kabiri? Muri kugira ngo ahubwa bamafaranga. Nta mafaranga cyaka. Ari kwitwikira yisohoye agahiti mutangiye kumva ko ushaka kubyara. Nayo nimba ndakubwira ngo yewe aze bapime nibasanga nanjye ntwite inda yiwe wowe biragenda gute ko nuvu uri kumuvugira ese niba waragiye ubundi kuki umukobwa wa mbere yamuvuze ko yamusambanyije nanjye nkaba ngarutse bwa kabiri
Weni shasha, tekereza kuri icyo kintu. Uretse nkubaze, niba uri umwana w'umukobwa, ukaba wahura n'ago ndu umwana w'umukobwa, ahubwo ndu umukobwa mukuru. Niba uri umukobwa mukuru, ukaba wajya guhura n'umuntu bwa mbere, mugahita muryamana, yago urumva gute yakwizera ko iyo ndari yiwe utagiye nandi bikagenda nkuko uko byagenze. Uko byagenze gute? Nanjye ndimo ndakubwira banza wumve mbere yo kujya kumuvugira kugira ngo wabone kumeze nkaho uri mu rukiko. Wagira ngo uri umwavoka we. Uri kubimbwira. Nyine kuko ndikubwira ngo ibyo ngikukubwira ke guhangana. Ndikubyumva. Ndimo ndakubwira ngo ibyabaye. Waretse nkabyumva uko nkabigusubiza uko mbyumva. Uko byumva gute nyine? Wowe uri kubimbwira. Nanjye rero ndi kubigusubiza uko mbyumva. Impamvu nanjye ndi kukubwira ko nta kibazo mfite turagenda dupime. Nitumara gusanga ngiye nkwitindayo undi muntu. Icyo gihe rwose nta kibazo ndemera no kujya muri gereza. Nibasanga nanjye ntatwite. Nibasanga indatariye bashyire muri gereza. Nibasanga ari yiwe. Indi twite ni yayago. Yego ndabyemera kariya yago. Ubibwirwa n'iki kariya yago? Nuko nzi uwo twaryamanye. Shari yari yatashye. Wakiri igisubizo. Papa cyangwa yari ahari. Twese twari twanyweye amayoga. Papa cyangwa yari ari kunywa mitsingi. Abandi barimo banywa rikeri. Ngewe noneho kubera ko ntashoboye inzoga ukambwira ati ntabwo bikaze reka tuguvangire bagafata byoroshye. Reka reka ariko ndi kubura no kubura. Ubaye uzi ubwenge. Waba warabiretse. Ntabwo nabiretse rero. Uzi impamvu? Kuko nta buryo nari mfite bwo kubura. Wamubwiye ko atwite? Narabimubwiye. Yavuze ngo iki? Ikintu yavuze yahise akata telefone. Nanjye ariko ndiwe niko nabigenze. Niyo mpamvu uri kubura. Wakirigiswe n'abenshi. Nagatangaye impamvu uri kubura. Nakirigiswe n'abenshi. Nawe uri muri abo ngabo twakirigitanye. Kuki uri gushinja nkaho nawe twaryamanye? Yumva ko mwaryamanye n'abandi. Kuki yabyumva? Erega yaganga ndabizi. Wese yari imanzi. Wowe twahuye ari imanzi. Kuvuga ngo akirigiswe n'abenshi. Ndabizi uko twarahuye. Nisuze gupima imanzi. Kubera iki se? Turabifite byose. Imanzi nebuse naryama n'imanzi. Ugira ubwenge bwo gupima imanzi. Ntugire ubwenge bwo kurinda intanga zigiye kukunjira mu mubiri. Nazirindaga gute se ninge nazinjizaga? Kucecetse nsubize. Wa mukobwa. Ibi bintu umenye ko yagashobora kuza kubibona. Yabibone. Nge se mfite ubwoba bwo ari bubibone. Ntabwo banabuke mfite. Ese niba nimero yiwe yaragukubye. Kuki utongeye ngo ugerageze? Nabigerageje. Ikaba ko warendedi. Ndakeka yashyize blacklist. Yukoresha indi nimero se. Indi nimero nayo. Kumurebaho mwabikoreye. Naho narabikoze. Yujya kumurebaho mwabikoreye se. Ukabiganiraho mbere yo kujya ku itangazamakuru. Wese kuki wanyakiriye? Njyewe ni inkuru njya bari kaka. Nyine isohore nk'uko naguhaye inkuru. Ureke kujya kumera nk'umwavuka wiwe. Njye naguhamagaye nguhe inkuru. Yisohore nk'uko nanjye nayiguhaye. Ureke kuburana nk'aho uri umwavuka. Ariko nubwo ndayisohora ndaza kugutega amatwi. Nta kibazo mfite. Wewe ntabwo ari ikibazo mfite nanjye. Ariko ndashaka kuza gusohora inkuru inyuze mu mucyo. Ubwo umucyo ni iki se igihunu iki? Nukubanza kumenya. Umwijima ni uwe? Nukubanza kumenya. Umucyo ni uwe umwijima ni uwe? Eh? Umucyo ni uwe umwijima ni uwe? Umucyo ni yago umwijima ni nge? Niko ushatse kuvuga? Oya. Ahubwo ni inkuru ndi gufata. None si inkuru niyo mwijima? Ndi gushaka kuyikesha. Uyikesha gute se? Wiyikesha njye ndikukubwira ukuri kwanjye. Ndikubwira ibimenyetso by'abari bahari. Nka kubwira inzoga twarimo tunywa. Urashaka se nkwe nkubwire n'igipangu uko kimeze. Nkubwire se ni boxe yari yambaye kugira ngo ukunde ubyumve. Biranyumvisha ko utwite. Cyangwa biranyumvisha ko mwaryamanye. Cyangwa biranyumvisha ko mwaryamanye. Ese wari uri kumubeshyera? Nakubwiye ngo nisanga dusanga ndi kumubeshyera. Ndemera guhana. Nawe nidusanga ari byo inda ntwite ari yiwe. Bamuhane. Yego mwaryamanye. Cyane. Twaryamanye nasinze yampaye inzoga. Ese wamubwiye ko twita vuga gute? Namubwiye ko ntwite mu gihe atarama igisubizo. Namubwiye ko ntwite mu gihe mubwira ko namubwa ibintu twakoze rirya joro. Nanywe nayo wari wanyweye. Byabaye ibindi bindi ndatwite. Arangije nta mafaranga nari mfite. Ese uyu yamwaka? Kandi narayamwatse akambwira ngo nta mafaranga afite bisaba kujya kuri banki. Tukirirwa ubwo ngubwo twa twanyweye inzoga. Amasaha 12 ari ndarenga. Ndagenda ikinini ntacyo nigeze ngura nakiguze nyuma amasaha yarenze. Hama none urashaka iki? Ndashaka jyewe ko mfasha tubanze tubivugane. Niba umwana yemera ko ashakaga wabona baraguteye inda ukagira amahirwe ukaryamana na yago ukavuga ngo reka mpite nyimugerekaho. Uyu munyamakuru ni serie. Oya oya wowe ubundi uri serie. Wenda kubaza uri serie. Jya ndimo ndikukubwira ngo twararyamanye ndemera gupimwa. Nibasanga DNA ziwe zihura n'iz'umwana ntwite.
ahonga umwana aramwemera niba yumva atabyemera amafaranga y'iki yo gupimisha umwana turagenda dusange nidusange umwana atari wa amafaranga ndayatanga nidusange umwana aruwe nawe amafaranga atange kandi yikube nanone yikubeho ibiki wewe kujya kibazo ufitari cyangwa ni kibazo n'icyo amafaranga cyangwa ikibazo ari cy'umwana uri munda niba atabyemera ambwire tuyikuremo azana amafaranga dufatanye nko twafatanyije kubikora dukuremo inda ibyo ntago ari ibintu byumvikana kwica umwana none ni icya rero niyo uba bidashoboka ko twica uwo mwana tumukuremo dufata inda ahubwo wabwira se uwo mwana mukaina aramubwira urambaza kangaye kumubwira hariya niyago niyago niho guteye inda cyane twa tugiye gukora umwana ari hiti ntago yaryamana hiti se ni ibiki bangahe bazimye se Urban Boyz yahitinze gake Mr. Nice se yahitinze gake yakubagereranya nayo nawe azashya nkuko nakomeza imico afite yo gufatirana ngo nuko ari umusare agafatirana abakobwa nawe azashya nkuko n'abandi bahe yesu we ntabwo ntinya kubivuga ndi seriye nyine ugiye ngo se ntabwo ndi seriye uzi ko umuntu uri gukureba nk'aho ari kukwitinjije bitwaye ikize wuri uguharabika umwana witeganyitike kucyumva ko ndi kubihara kumuharabika aba yifatiye agahita kuki utakumva ko ari ukuri ahubwo nawe banza mutekire oya nge banza namumeze kimwe ntabwo ari ibyo ngibyo ahubwo mba ndi kugira ngo nsesengure numve neza kuko ibyo bintu uri kumbwira niba ari byo urasesengura urasesenguza iki rero urampima kugira ngo ubibone yego mwararyamanye urajya nawe kukundongora kugira ngo wumve ko nakiri isugi kugira ngo usesengure urabisesengura uterera heyiki aho kuri kuvuga nk'umwavoka kuri kumuburanira nk'umwavoka reka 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 ngira ngo nta kibazo mfite yago bagende bafate DNA ziba bazihuze n'izo ndi byagenze bute kugira mujye mu buri nuko gusomana ndahubwira ngo twagiye tugiye mu kiwe mu kusomana na yago yose abakobwa bose musomana kuki ubyemera ko musomana wari wambona ndi gusomana n'umukobwa se bas ariko byarabaye none se ubona ntabwo urabikora bya ntabwo ndabikora kandi igiye musomana byagatwiko hani ibyo ngibyo no bitinde byose basomanye se byagatwiko kasomanye byagatwiko birangira agize gute akajya mbwira ngo basi ngo basi ngo nimubabarire ngo dukoreye kamwe ngo basi ngo impyiko ngo zitaza kumurya mana yego ngo impyiko zimurya ze reba muri kamera uvuga ibyo bintu ese ndatinya kubivuga n'ubundi byarabaye byararangiye wa mukobwa uraharabika sawa n'ubundi guharabika nta kibazo azabyemera tugeze mu rukiko ugiye kumurega se surumva ari ibintu cya mbere cyo nta myaka ufite imyaka y'ubukure ubwiwe ni iki ufite imyaka ubwiwe ni iki waranze ku buryo umenye niba afite imyaka y'ubukure ubundi ni mwene wanyu ni mukuru wawe ku isura urikecuri so what ese wowe ntubibona ntabyo mbona icyo utabona amazi niyo yaba ari umugore washatse ntabwo wemere kumurongora ku ngufu ntazwi kuvuga ngo ndi kecuri ni sare mi nkanya rubona si ko twatangira umuntu muzima bihindutse gute ni ibiki biguteye aka kanya ko yajya umuzanye mu nkabona urahinduye hamba ni kwibuka agahinda k'uwo munsi akahe gahinda hamba ndi kureba umwana ngiye kubyara ntazi uburyo nzamubwira ikibazo ntabwo ufite ku ikibazo cyo kubyara ufite ikibazo cy'uko umwana azambaza se ise nawe tudashoboye kuvuga nzamubwira ngo iki niyago niba umwana atamwemera ari mu ndasa azamwemera yaravutse nabona basa azamwemera niba adasaza aba ari uwundi uwundi ndese erega abose abantu bose babyaye abana niko basa nta bana basa na nyina se nta bana basa no mu bisekuru byabo se nabona n'igisekuru cy'iwabo azamwemera kandi mukajya mubona umuntu ari kwikorera agahiti kuki ariko wumva ko ariko kwisohorera ubundi ariko ndakubaza kuki wumva ko twebwe tumubeshyera kuki wumva ko ataba ari ukuri ese iyo ndifite amezi angahe ndifite amezi abiri yayiguteye ryari yayine ashaka urahimba ukabyara murabizi ubu mwana w'abandi bamuzengura akanyamuyimba numva ntangiye kurakara dushobora kurangira turwana hano kuri kamera numva twahagarika ibyo nakubwiye ni ibyo ngibyo ntabisohora uzabyihore n'abandi bazabisohora ufite gahunda yo guhemukira uyu mwana ntabwo ufite gahunda yo kumuhemukira ahubwo ndashaka ko tubiganiraho wowe nande njyewe nawe mwese ngende yago kuki twaje kubiganira nawe ndagira ngo ngutume urega ubwo ngubwo uri intumwa ya rubanda
Njye ndimvuga amafuti yawe. Ntagara amafuti. Nafite gihamya neza niba ari ibyaya bwo koko. Erega ntabwo mbizi neza. Basi ukeneye ikihe gihamya. Ntabwo mbizi neza niba mwararyamye. Nyine ngaho mu gihe utabizi neza. Hari amafoto ufite se muryamana basi cyangwa amavideo. So wajya kuryama n'umuntu ugafata video ni porogarafi muri gukina. Proof. Kugira ngo ibintu uvuga bigaragaza gihamya. Yewe uyu muhungu nawe ndumva ari hatari. Erega nagarukuza ngaho ngo uje imbere ya kamera ngo uvuge umuntu uko ubyumva uko ubishaka ngo abantu bahite babisohora cyangwa abantu bahite babyemera ubwo uri gushaka kumuteranya n'abantu kuki se muteranya uri gushaka kumwangisha ese yagu mu muhoriki kacyo tumuhora none se ibi bintu uri kubikora ibyo yameze ibi bintu ese kuba ari umuhungu nicyo kibazo anafite n'amafaranga afite n'agahiti amafaranga se hari ayo yaduhayeho Nese waramukoreye ntiyakwishyura. Niba yarabuze amafaranga mu bitanu byo kugura imiti yari kubona amafaranga yo kunyishyura. Clip. Mwari mwavuganye angahe? Ko twavuganye 130. Yewe. Ese 130 ari yago yabibura. Kuko niyo yagupostinga. Nese niba yarabuze bitanu. Kuki yari kubona amafaranga? Niyo yagupostinga. Nta igihe cyose wari ufite amafaranga. Ngo dufashe umuntu afite ibibazo n'ibyo 130 babirenza. Ubufasha umwana w'abantu bavuga ngo reka muhimbira ibinyoma nze umusebye kuko mwana ntabwo ndi kumusebya nge nabwiye ibyo ndi kuvuga ndi serious ibyo ndi kukubwira ni ibyanyabyo uratwite cyane utwite indande ushaka se nta hantu hafi hano hahari ngo tugende kandi ubu namuhamagara muhamagare ikibabaje ni uko yavuga ngo ntanubwo akuzi ndaguha ibimenyetso by'uburiri inzu ayiherereye kugenda ukabifoto ukabwira umuntu tuzambwira ibi kuba uziranye n'umuntu wagiye kwa yago cyangwa se ukajya kumusura ukabona ibyo bimenyetso n'ibintu bikaze umuntu baziranye wagiye mu buriri bwe rero yagiye gukora iki ashobora kuba ari n'umukozi cyangwa ugiye kumukorera amasuku umukozi wa hehe umukozi wakora sura mu ese ubu yago yakikoropera yaguye akikoropera kubera iki sitaba ari umuhungu waba uri nanjye ndakubwira icyo ushaka kumenya urashaka basi muri ibimenyetso kugira ngo yuze kugira ngo ufite videwo ngo ufite amafoto ndyamanye na yabo icyo cyo kabisa nari no kugufasha no kujya no mu rukiko akarengera umwana akagira inshingano z'umwana ariko ubu ngubu nta porofu ntabwo nta genda tubaza abanyarwanda niba warahuye na yago niba warahuye na yago ubwa mbere mugahita muryamana ni gute utahura n'undi muntu noneho unamurusha n'amafaranga mukaryamana ubwo bwa mbere nawe nk'inzoga kuri gutangara ese ubu wifuza iki muko ndifuza ko tugiye mbwira ikintu wifuza basi ikintu nifuza kuri yago ntabwo nifuza amafaranga ye sinifuza na hiti Yemwe ndifuza basi tuganire ariko uri kumwicira iyo hiti ndi kumwicira hiti gute se umuteza abantu ngo yagutenda kandi wasanga atari byo nakubwiye se tuza n'umuganga apime arebe ko ntatwite ese tujye muri laboratwari bapime DNA test basanga barebe niba umwana ari uwe ibaze basanze atari uwe nanjye icyo genza wansinze ubaye waramusize hanze gutyo waramusize bagasanga atari byo nanjye nakubwiye ngo icyo gihe nzemera guhanwa Jya kuri kwanye nguhagazeho. Ese uri umukobwa cyangwa uri umumama? Ngiye kuba umumama. Urose kurumva bisekeje. Ese kabi ko gasekwa nka keza. Urufashe umwanzuro uravuga ngo reka yago ese mwashatse akarimo kamo yewe ntabwo ndabyemerega kutwita inda yawe kereka byibuze narebe iki kiganiro akaguhamagara cyangwa se akavuga ko ibyo bintu ari byo nibwo nzabyemera ariko mu gihe atarabyivugira we nyir'ubwite ntabwo nzabyemera kabanza kirebe noneho azabone kubyemera uzaba ariho ubyemera reka kirarize mana urarize uri kurira reba hano turebe muri kamera turebe
uri kurira uri gukora iki ese ni bya nyabyo uranarize DJ Salisi wacu aduhudushya kuki bani birababaza yo uburishwa neza ko yaguye guteye inda biranakurishije Zumbinja no masuka reba niba aramarira henyaye. Yo. None burashaka iki kuri yabo? Ushaka? Chako duhura tukaganira niba yemera ko ndatuyikuramo cyangwa niba ashaka ko tuyibyara, nge nabyo musaba. Yese wagiye. Nibura nimara kubyara azamfasha kugira ngo ndere uwo mwana cyangwa se niyo namwirerana asizemera kugira umwana nambaze nzabona icyo mubwira. Nese yugiwe. So mbyo dafite telefone wajye wakakwakira. Wajya yari. Nese ko wagiye yo bwambere. Bwambere nagiye ngiye mu kazi. Ni ukuvuga ngo wagiye ugiye muri clip. Biba ngombwa kuryamana na yako. Agutera inda. Basi ati cyo yarayiguhaye. Mukobwa wanjye nyine niwe yayimpaye. Nose ubu yago yabura tike kukaguha wamuganye urumva njye yabuye ko amafaranga ari kuri telefone yambwiye ko amafaranga ari kuri banki angije arambwiye ati noneho fata moto amafaranga ndaje nyohereza tutegereza amafaranga ntiyanyoherereza umumotari angejeje mu rugo ndamuhamagara nahageze n'umuha mutari muha amafaranga noneho mukinjya no kuri farumasi ngura imiti arangije arambwira ati uretse gato mbona umumotari agomeza mbwira nabi mpamagara wa mukobwa aramfasha amafaranga nishyura umumotari aragenda ubwo nyuma yaho narabyihore ndavuga ati nyine ubwo nahiye byabayeho ndituriza umwana ashatse amafaranga ariko nyabona amasaha nakererewe ndagenda imiti ndayigura ndayinywa ariko n'ubundi nasanze nakererewe nuko inkuru yanjye yagenze ese nyir'ubwite wabivuga iki kandi kuvuga ndamuhamagara telefone ikaba korendede nakoresha indi nimero yakumva ari ngiro nese yutuma wa mukobwa se wakujya nyura muzi warabimubwiye se basi arabizi gusa avuga iki arabibona we yarabimubwiye aramubwira ngo namutere stress aho ziko bya bintu bishobora kuba biri seriye tubahereza imizigo irenze maze mubone ibirenze korana sabu maze niba yari byo wari ubwa biba atari nabyo waba ari ubuhemu uri gukora kera ubwa ndemera ko tuzajya kwa muganga tugapima yasanga umwana ari uwe akemera inshingano nk'umubyeyi yasanga umwana atari uwe njye ndemera kwirwana nawe ubaka kanya none wowe nicyo ushaka njye mbwira abanyarwanda ndashaka ko twahura tukabiganiraho ibyabaye ko twese ni amakosa yacu ko umwana nta ruhara bifitemo mbese urashaka ko ari njye tujyanayo urashaka abandi batari njyewe ni ukubera icyo washatse kubishyira kuri kamera ahangaha araza no kubibona wenda ko ndi kumuhamagara impamvu nemeye kubishyira kuri kamera ndi kumuhamagara telefone ntayifate wenda ashobora kuba ahuze ari no mu kazi ese nubwo tushobora guhuga amezi abiri agashira uhuze umuntu ari kukubwira ese iyo ujya iwabo iyo utera intambwe ukajya iwabo ukareba ko agusubiza inyuma natekereje ko kubera atari gufata telefone n'ubundi atankingurira nkuko uri kuvuga n'ubundi ahuze n'ubundi ashobora kuba nagenda agasanga n'ubundi arahuze ariko wenda ukabibona nyine ko abuze ukamenya n'ikimuhugije ariko wagiyeyo ese ubu ni ngombwa ngo feri ya mbere niba hamwe byanze ntiwagerageza n'ahandi reka zareba ikiganiro n'abanyarwanda bazaducira urubanza ese washaka aribo bafashe iyo nda bagufashe ntabwo nshaka ko bamfashe inda ndashaka ko wenda bamfasha wenda iri hohoterwa ntirizagire n'undi wende n'undi ribaho oya aho ntabwo yaguhohoteye niba waragiyeyo
ukaryamana nawe uri mukuru kandi ubizi neza ko ushobora kuryamana n'umuntu ukamutera inda ntabwo ari ihohoterwa wari ubizi neza ko ushobora kuryamana na yago akaba yagutera inda ibyo ntabwo ari ihohoterwa icyo cyo rwose ugikuremo ibyo ntabwo ari ihohoterwa ahubwo wenda bashobora kukunga nawe abandi bantu baziranye nawe cyangwa se bafite ubwo bushobozi bakaguhuza nawe mukabiganiraho kuko mukajya no gupimisha mwabona umwana ari n'uwa yago akamwemera kugufasha cyangwa se akakugira umugore ntabwo nshaka kuba umugore we njye namfashe kuba umwana gusa ibyo bihagije ubwo niba n'aba bantu bamfasha bakaduhuza tukabiganiraho cyo nyine nuko tubiganiraho gusa nicyo ukeneye wenda tugana no ku musozo nubundi nabizi azabibona nicyo wamubwira mu magambo makeya nicyo warubwira abantu bagiye kureba iki kiganiro cyo namubwira yago ni uko musaba imbabazi kugira ngo amfashe duhure tubiganeho amenye icyo gukora hakiri kare ambabarire ampa umwanya tuganire nicyo wabwira abantu bari bakurikiranye iki kiganiro nicyo wababwira bo icyo nabwira nk'aba wenda icyo navuga nabwira nk'abakobwa bagenzi banjye ntibazikajye bafata umwanzuro bahubutse ubwo gute ko ibyambayeho nabo bizababera isomo turabifite byose ko nta bushobozi ufite bwo kuba wabyara umwana ukamurera yakuru ukazajya kumushyira se ubwo bushobozi ntabwo mfite kurabizi ko umugore utwite bisaba ko ahagarika akazi akabanza akabyara amezi icyenda ni menshi wicaye adakora ubwo bushobozi rero ntabwo mfite